Meddy Kagere ari mu bakinnyi b'Abanyarwanda bari kwitwara neza mu myaka icumi ishize. Uyu mukinnyi kuri ubu ari mu mwaka wa kabiri w'amasezerano mu ikipe yo muri Tanzania yitwa Simba Sport Club. Aherutse gufasha ikipe kwegukana igikombe cya shampiyona mu mwaka w'imikino 2018-2019, aho yasoje ari na utsinze ibitego byinshi muri shampiyona 23. Kagere Meddy ni umugabo utuje, akubwira ko atari gukina bigoye ko amubona ahandi yatembereye cyangwa se ari mu bindi atari kumwe n'umuryango we. Uyu mugabo kuri ubu w'imyaka hafi 33 y'amavuko afite amateka atari mato mu mupira w'amaguru. Gusa urugendo rwe ntabwo rwigeze rumworohera kugera ahageze kuri ubu tumubona nk'umwe muri ba rutahizamu beza mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Ubwo ari mu kiruhuko yitegura gutangira umwaka w'imikino mushya wa 2019-2020 uratangira mu cyumweru gitaha mu gihugu cya Tanzania, yafunguriye imiryango Radio Dis na TV 10. Yemera ko tumusura hatuye Kicukiro mu murenge wa Niboyi ni mu mujyi wa Kigali, maze tuganirira byinshi kuri we ndetse n'umuryango we. Tukinjiriwe twakiriwe neza n'uyu rutahizamu w'Amavubi, atubwira kwisanzura mu rugo rwe rushya aherutse kuzuza mu minsi ya vuba. Meddy Kagere ni umukinnyi w'umunyarwanda, gusa ntabwo yavukiye aha mu Rwanda, yavukiye Entebbe mu gihugu cya Uganda ku babyeyi b'Abagande. Dutangira kuganira, Kagere Meddy yatangiye atwibwira ku buryo burambuye. Ndi umwana wa Haji Mohamed Rubega Kagere. Kandi nanjye nitwa Kagere Meddy Rubega. Ni ukuvuga ngo njye navukiye Entebbe, niho mu rugo wacyo niho nakuriye. Urugendo rw'ubuzima rw'uyu musore wavuye wabaje guhaha iki 2007 ntabwo rworoshye. Yahuye n'inzitane nk'abandi bagabo bose bari hanze aha, birirwa biyuha kuya ngo babone ikibatunga ndetse n'imiryango yabo. Gusa n'urugamba Meddy akubwira ko ashimira Imana kubyo yagezeho muri iyi myaka yose amaze akina umupira w'amaguru. N'umuntu wankuye mu rugo ni Kocyari, kuko Bizimungu yaje ari gutoza ikipe nari ndimo. Ubwa mbere na mbere yangize kapiteni mu ikipe, ariko kubera ko habagamo babandi ba senior, aba senior bavugaga ko unago waba kapiteni wacu, none akazamo ibibazo abandi bakangira ko ngo tanga burasari uyihoreye, ari nabo bafunze kubera njyewe, kubera ko njye nagiye nkatanga ikirego ko hari umuntu wabuze ko azanyike. Bahita bamufata bamubwira ko sureba ikintu cyose kimubayeho nashaka abe yahuye n'impanuka ntabwo twayimenya tuhita tugufata. Mu mikino nyafurika ku makipe yabaye ya mbere wayiheruka mu mwaka w'imikino 2018-2019, iyi mikino tutaramye uzatwara igikombe hagati ya Esperance Sportif de Tunis na Wydad Athletic Casablanca, Radio Dis na TV 10 yanyohereje Dar es Salaam kureba umukino wa nyuma mu matsinda wagombaga guhuza ikipe ya Simba Sport Club n'ikipe ya AS Vita Club yo muri Congo Kinshasa. Ntabwo nshaka kugaruka kuri uyu mukino abenshi muri bo kuko byagenze, gusa nyuma y'uyu mukino umunsi umwe nibwo nagiye kuganira na Meddy Kagere na Haruna Niyonzima. Twicaye dutegereje Haruna Niyonzima, naganiriye gato na Meddy Kagere aramfungukira ambwira imyaka 13 amaze akina umupira w'amaguru. Ikipe ya Simba ni ikipe ya 10 Meddy Kagere ari gukinira. Urugendo rwe kuva Entebbe guca i Kigali akerekeza i Huye, ajya Tunis, Nairobi, Albania, Inyanza na Dar es Salaam atuye kuri ubu ntabwo rworoshye. Uyu munsi tugiye kuruganiraho mu buryo bwimbitse. Ukinjira muri inzu ya Meddy Kagere iruhande rwa televiziyo muri salo nziza cyane, hari imidari n'ibihembo bitandukanye uyu mukinnyi yatsindiye. Yatubwiye ko ibi bihembo byose ari ubwo abitsindiye, kereka umudari umwe wa mwene Samusure nawe wavukanye isunzu yitwa Nasiri Kagere.
indi midari yose irimo ni yase Meddy Kagere aho hose nakiniye ya mamedari yose mba mbifite ndabibika kuko yako ni ibintu bimfasha cyane gusa harimo medari mu y'umwana wanjye nayo yavuze ko nawe nayo ni umukinyi afite imyaka ingahe afite imyaka 8 akina umupira nawe nka papa akina umupira ariko striker ariko ubundi mba nshaka kwabanze kwiga kuko ega kazi kacyo ubu na amahirwe kugira ngo urangize neza nta kibazo ufite ariko ari giye akina umwaka umwe kwabona yavunise cyangwa nago ari bongeye kubasha gukina uko ngo ni wamenye kandi adafitemo amashuri haba ari ibibazo cyane birumvikana ko ibi bihembo yabibonaga hari nibyo yafashije amakipe yakiniraga gutwara gusa mu myaka itari mike yakinnye hano mu Rwanda nta gikombe cya shampiyona cyangwa igikombe cy'amahoro yigeze ahatwara okay akenshi hano mu Rwanda nabonaga umwanya wa kabiri muri shampiyona cyangwa igikombe cy'amahoro sekafa tukabona awards za Mary Bitter ariko wabonye umwanya wa kabiri n'ubundi medaille nayo kayibika numugabo wari wisanzuye muri sariwe nkuko mubibona reka rero tumuhe umwanya atubwire uko yinjiye mu Rwanda muri 2007 aje gukina mu ikipe ya Traco icyo gihe nange nari mu nsoza amashuri yisumbuye Rubavu muri college Nyamiramihigo muhe umwanya Meddy Kagere bitubwire byose nge mu bibi yangi byo kuba niturije nakundaga gushushanya that is like human you know kushushanya nsha mu cha kuba muranga wanga bashanya mujye cyanje iyo gushushanya ayitangira ngo uzi kwa aka kazi gafite amafaranga no kuruta umupira ndamubwiye asha ko n'umundo umupira aka kazi nago nabijya ariko wakora byose ngo mu Rwanda naza kujyanye mu Rwanda ariko ugakora aka kazi uri no gukina ugashushanya kandi no gukina ndamubwiye mu Rwanda rero ndati kuwe ibintu byabaye mbangiye ubwo atavuga ngo oya nta kibazo byararangiye ubasigara no heza ni igihugu cyiza eba nuhajya wenyine uzayibona atavuga okay akavugisha papa wanjye yari yanze atavuga ngo n'ubwa mbere ugiye kuva mu rugo kuva mu nzi wanjye iwanjye ube uri ahandi hantu niho urara niho uba witekera ukarya ariko wirinde cyane abantu kandi umenye ko uri umunyamahanga hantu ugiye ahitambwira ngo ariko igihe cyose uzashaka uzagaruka mu rugo hano ni mu rugo iwanyu igihe cyose uri umwana wanjye kandi uri umuhungu wanjye nta kibazo ntambwira sa tukaba twagiye uko kandi kuza nagombaga kujya muri ape kwa wandi Jamari ko kintagwabira nagwabira niwe yari yambwiye ko nshakira umwataka atavuga ko okay hari umwataka mfite ni mwiza kandi aracyari umwana nagombaga kujya muri ape none mageze hano ko cyari na kazi yari afite kandi na ikipe yari afite bahita bamubwira niba ushaka akazi ugomba kuduha wa mukino uzana nawe umustrayika tuguha akazi niho nahise njya muri Atrako bahita ambwira ngo ariko Atrako ni nziza mpita mbyumva ko n'ubundi nawe nk'umuntu arashaka akazi navuga ntabwo nari nzape ni ikipe imeze gute Atrako anumvaga ko ikipe yose banshyize mu mbago gukina kubera ko nashaka gukina byibura hanze menye ukuntu bimeze tangwiye asanga ndavuga sa ngo harimo n'abagande benshi ngasanga kweri haribo numvaga nk'abafana n'abazi ba Mans Kadogo sinzi abakinyu benshi bakinaga Uganda bakinaga ekipe nationale narabumvaga ariko baki magumba nago najyaga kuri stade ngo njye kureba match nta kintu nagombaga kubwira papa wari kiri mu kiciro cya kabiri ari igiciro cya mbere uri mu kiciro cya mbere ari ikipe no bara ba star rate ikipe yabaga ni mbale ariko kwako ninjya gukina mitansubira mu rugo nanubo namaraga iminsi ibiri numvaga nkumbuye mu rugo mitana ndangiza match mitaneke mu rugo entebe kwako nahantu hari ahantu heza nko muri weekend ama plage ni menshi none nibyo nari nikundiraga mvuga ngomba kujya kuri plage kuri
ahonga wanuna ise niko tuwa ise tuvigenza mitanyini atrako nyuma yo kubona amasezerano mu ikipe ya Trako ntago byatangiye neza kuko yasabwe gutanga ruswa ku mugande bari bahahuriye witwa Sam Simbwa biza kumunanira ahitamo kwisubirira iwabo dore ko se yari yamubwiye ko nagira ikibazo azigarukira ko cyari yashaga ko mbe mu bwa buzima bwiza mu mutoza wumvaga ko yanzanya ariko ngomba kubona amafaranga meza ngo ikipe ifite amafaranga eba nibo shaka amafaranga yavuge yose uwumva ko eba nayo ngaya nanjye na nahise mvuga amafaranga ngo Simba ngo wayakurahe ngo ibugane niyo wabonaga cyangwa wakinaga yo kwishimisha ariko nanjye kubera ko cyo gihe na nayo mfite kwa kundi ko nibera kwa papa na kibazo namubajije se naje gufata yayandi nafataga ibugande cyangwa na ndiro buzima nari ndi umbaza wowe se ayo uri kubona anga niyo wabonaga ibugande ahita yumva ko namusubije nabe tavuga ngo sureba ngo ke ndabyanze ambwiye ke ndayago nakibaza uramwemera uti nisi ndayago none amaze kumenya ko bayama ahita amamagango wayafashe ugire kwa kundi nyamubwiye nakibaza nahise ngende ibugande nkajya mu ikipe nakinyagamo kintu cyambere baba kinyitwa kinyagana nagiye tugasangira kwa ya mafaranga nkabafasha nkajya mu rugo aba petit frère mama bose nuko yakoresha kuriya niko yahisashira bose kajya nkajya mba nkavuga amafaranga yambe amafaranga sinavuga ngo ndikwiyemeye nje kuyakora mu oya rekambanze nsanye na bagenzi banje twari turi kumwe nago nayo bajye ni inshuti zanje n'abakinyi bagenza kuriya nkajya mba fata ya duce kuriya kugeza aho twose twashize akimara gusoza kutunyuriramo ibye na Sam Simbwa nibwo umuryango we winjiye mu nzu n'abana bane Kagera afite kugeza kuri ubu yabyaranye n'umufasha we Nasira Kagere byabaye ngombwa ko tuba duhagaritse gato ubundi dusuza umuryango turakomeza nyuma papa ni familie ni familie ngwino beza ngwino soze papa bidite amakuru ndi kuvuga musoze tatu ndimo ndavuga Nago ndi buseke. Niwe mukinyi wanje wa kabiri. Oyo ngo. Yitwa Kagere Nasri. Kagere Nasri. Uriya yitwa Keza Tiana. Aira. Yes. Oyo ngo ni Ariana. Oyo ngo ni Ariba. Tabana bane. Madame Sibiti madame yiti. Ngo yara nakintu navuze. Abazi Medi Kagere cyangwa bajye baganira nawe yisanzuye. Ntabwo abahisha kubabwira ko ibyo yagezeho byose, ibyo afite byose kugeza kuri ubu abikesha uyu mufasha we. Yabwira Radio Dis na TV 10 ko Nasra ari ubuzima bwe, ko yataba we atari kuba hari yarakomeje no gukina umupira. Cyane cyane naha mu Rwanda. Nyuma yo gushwana na Sam Simbwa uyu mufasha we areba mamugira inama yo gushaka handi yatangira gukina kuko icyo gihe aribwo bari bamaze kumenyana niwe buzima bwanjye ngo niwe buzima bwawe nize ko aza kutubwira n'ukuntu mwahuye
Eva ya bikubye ariko arabize kugira ngo ngere kwibingi byose mfite nabanga n'ubuzima mfite ni wowe wabigizemo ruhare ni wowe wabigizemo kwa ko nubundi ya ikibazo cyo nagize hariya nagombaga gutaha ariko n'umuntu wangiriye inama ngo ese washaki bibura washasi ndi kipe noya okay uko byagenze ari umwataka baguze muri ya Tracon nje na naratashe navuga reka nitahire mu rugo n'ubundi papa ikintu yambiye cyambere ngo nago nakwirukanye uracyari umwana wange gihe cyose waza mu rugo ni karibu kabisa mtamubwiye okay sawa nonje akingira koko bazanye undi ahitangira sinabikubwiye ubu watashe bahise bama urupapuro wanjye mitana mu rugo none cyo nari ngiye naganiraga nawe cyane madame madame mwana amaze guhura muri atwako niho twahuriye nkahuye gute nyiza nge nahuye nari hari umuntu ari wo twabaga icyo gihe twari dutuye ngewe na Kabagambe na Dura Rashid mu gipango kimwe akubaye ko nge kintu cyambe numvaga nabaga mfite cya kintu papa yambiye ngo witonde cyane ntuzakora ikosa ugiye ibibazo utazi no ukuntu twahuye ni kwa kundi hari umuntu uziranye nawe hari umuntu twari tuziranye nawe mitambwira ariko nge hano nago nshaka byo kuvuga ngo mfite umukopine ngo kandi sinzi mfite inshuti dukunda na kuri oya icyo nshaka gusa ndashaka umuntu nzi ko turi bugerane nawe kure kandi umuntu witonda umuntu uba mu rugo umuntu utazi bowati tarwa munsamaye eh eh nyarwanda gitumwe niko umuntu utava mu rugo wavuye gato gusa ebana we na papa ngo ha ngo ari inshuti yange ariko oyavuze ko nta mukinya keneye mbuzima ngo nago yakwiteza umukinya hashize nko meza abiri kwa gatatu nkaba nahuye naho bari kumwe nazi ko ari we yambiraga mitambwira nakuganiza gato se ambwira se uyu ni inshuti yawe nago ambwira ko twaganiye gato byibura tukajyana tukicyana nagira ubwoba nago twajyana mu rugo tujyana hande hano twicare tuganiye ngo asimbize niba ko yabyeme mitanumva ko ari kubigira ibintu birebire mitangiye ngenye mitamusuza mtamugiye se wama umwanya w'umunota umwe basi tukagana twagaze ku ruhande muganije ahitangira ngo se uri umunyarwanda se kubera ko navugaga icyongereza nabyo kuvuga ngo ikinyarwanda cyangwa ibiki icyongereza gusa ahitambaza se ntabwo uri umunyarwanda ariko ahubwo se ahitambaza ashaka ko dukundana ejo bundi uzataha iwanyu unsiganga ngwana ngo reka niko yami yahise akivuga mu kiranda uko ngo ukomeze ngo reka not interested ntambwira oya hano ndahari nige nagiye Uganda nige naza kugusura birashoboka tukaguma aho ngaho atambwira ngo aya na atabwira mugenze ngo tujende ahita bata mitamvugana bwa mbere ubwa kabiri kwa ko mugenzi we niyo yakoreraga hafi tukaba twahuye kandi mwajyayo kandi namuganiriza rega yarangoye none nkageraho nshaka kugera mu rugo iwabo kandi famiye yabo urabizi ko ari abasirikare ahubwo none baranyishye si kamoso niba kamoso umuzi famiye ni abasirikare atambwira ngo rero mu rugo papa cha era ni hatari ni wabiba mwavuga banda she no nafuye no byarangiye mita nibuke cyo papa yamwe yavuga ha acamvuga ya reka ngirageze no twageraga ntuhagara ku muhanda itangira ngo nagari byiza kugira ngo uhagare ku muhanda ibintu bizaguma kuri niba wumva ko ari gahunda ufite uzajya ugera mu rugo usuhuza abo mu rugo bakumenye nyuma yaho
twite tuzana ibindi buhoro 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 namugira sa nuko gahunda za byagenze tukabigeramo byose ngajanjye mu rugo bwa mbere nashatse no kwiruka kwako era yaransuje gato gusa nkumva imbaraga afite ngavuga ha umusaza yaransuje ahita yigendera mu cyumba mitambwira nanjye ndatashye rero ngo ya hagume so umva ko ngo ushaka tujyana kure hagume ni kuri nyine bigenda ugomba kuba umuga ngavuga okay sawa ntajya amenya yakuriye none hari match twakinye na Match twakinye na Apeli. Tangira ngo nakubonye kina match. Nawe uri umukinnyi tambwiye ngo wakinye neza. Ngo wakinye neza. Sawa ite ikomereze. None ibibazo byahise bizamo kandi ibyo ko nakubwiye bya Traco kuriya nkaba nayivuyemo Traco nkavuga njya gutanga si wabingiye se. Yagarutse mu Rwanda arakina ariko ahanini anabitewe n'urukundo rw'ubuzima bwe dore ko yari amaze kubona uwo yumvaga ko agomba kuzamubera umufasha uwazita mama w'abana be yagiye muri Kiyovu ayikinira iminsi igende niyubaka gusa ntibyakundaga aza kwisangarishije mu ikipe ya Mukura Victory Sport nyuma y'umwaka umwe nkaba nasinye muri Kiyovu Kiyovu nahabaye kuriya abaga muri ya noze niwe nubu ni wamaye amafaranga Roger wa murasta Roger ni wanyishiraga yamfashe kwishyura inzu kuriya akanyongeraho icyo giye ba umushahara baga 60 mili uvuye kuri 60 mili kabisa muri Kiyovu ewa avuga rekane wo mupiye turi gukinamo abana niyo twese duhura na migi naho babazanye bavuye muri hari ikipe yadutesha gumutu turi muri Traco Jeunesse harimo ba migi none bakabaje muri Kiyovu ikipe twari dufite ikipe nziza muri Kiyovu nziza kabisa iranzi kabiki abakinnyi benshi Nandori yari arimo hari n'undi twagande bakinaga muri defense bantu bibigango kuri babiri twari dufite abakinnyi beza muri bajya biri bose no bakazana na Didier akazamo ko nguko avuye muri ape ikipe yari nziza no twahise tuzamuka buhoro bakabaguze migi jabiri nanjye banshaga bahita bavuga ngo baguze umunyamahanga ko ari amafaranga menshi migi niba bamuguze miliyoni zingahe 16 nibaze agiye muri ape nanjye bakavuga ko nayo ngo bagomba kuba bakabyanga banagumye muri Kiyovu uko baka none wahise haza kocha Kasa ayitangira kapiteni mita nkomereza aho ngaho buhoro buhoro ndangiza amasezerano yanjye niho nahise njya muri Mukura Mukura naho nahuye n'abakinnyi benshi bavuye muri bari barangije amasezerano bavuye muri Kiyovu twita duhuriye ayo kandi Mukura na Birori Dadi aho hari harimo n'abandi bakinnyi twasanze aho ngaho ba Rodriguez Murenges abo nawe je nari ndiyo tugakene nasinya amasezerano y'imyaka ibiri nono match yanjye ya mbere twagombaga guhura na Rio niho bahise bamereza rekitemani icyo gihe bamaye rekitemani miliyoni ebyiri muri mukuru uko nayafashe yose niko bayibi uyo munsi nabaga muri hotel niho amafaranga akaba yazanye nkavuga se nagomba kurangiza match mitena kona mitamuhamaga avuga se ko mfite sinzi ukuntu namwizeraga mitamuhamaga se waje ukafata amafaranga ukajya kuyabike wanyu uko nguko gusa ngo papa senze ko yanyemera kuva mu rugo none amubwira n'ubundi bamaye amafaranga kandi dufite match ejo sinzi nahantu ndi buyasiga avuga senda yasiga irandi batuwaye njyewe biri twari abakinnyi nka bane na Didie niba yari arimo avuga se mbigenze gute nyasigaye bahita ambwira ngo nta kibazo hano naganiriza umuyobozi ahita ambwira ngo ya
yasiga muri hotel tambuka yasiga muri hotel si bibazo se mitanya jana namaze gufunga ibintu byanje ngashira kabisa muri begi hasi kabisa hari harimo na ninkweto yanjye nari nakundaga cyane yari umwero eba muri vestiaire ngavuga se ko bari buhafunge ako sinzi n'ukuntu bagezemo baka eba ngasanga begi yose ko yari yafunze byose babishize hari ninkweto bazijyanye miliyoni byiri barazitwa ngavuga ibiri ngavuga none nge ukine ubusariya none akintu no gukina gusa umushara bakaba yajyanye ikintu nahise muhamagara ntamubwira urabizi amafaranga bayajyanye nuko nyine niko akazi kacyo kameze ariko nta kibazo nubwo ntabwo yari ayanjye niko namubwira ataruga nuko eba nahise nanuka niba mu masanga meze nk'umuntu urwaye sida nibera aho ngaho bahita bambwira ngo ya tuzashaka ukuntu tugushake abibura amafaranga make cyane kugira ngo tuzashaka n'umuntu wibi byahereye kuri nta n'ikintu nabonye nayo ngayo avuga reka nshaka ukuntu mvanga niho nahuriye na Jado Castan kuko yakoraga muri Sarusi yakoraga kuza umunsi umwe sinzi ukuntu byatanye ntabwo nibuka n'ukuntu twaganiriye turaniba twageze ku kinyavuga ha rero hano ndashaka kwava yuko njya mu ikipe ikomeye kandi icya kabiri hano niho nzashaka umugore uramaze kwinjiza tuzarongora umugore icya gatatu ngomba gukinira Amavubi ah jadu yahise aseka ngo ni muri 2008 2009 kuko demi disi nahise njya muri polisi ngo kweli reka turebe atube dutegereze ngo saa nanjye ngabananjye amasezerano yanjye muri Mukura nk'uko media yabitubwiye mu majyepfo nibwo bwa mbere agize inzozi zo gukinira Amavubi ntago byagenze neza 100% kuko banahamwibiye mu karere ka Huye ariko yagiye gusoza ari kapiteni bituma bengukwa n'ikipe y'abapolisi hano i Kigali aza kuhakina ari naho yaje gutangira kwigaragaza kurushaho ko ari umukinnyi mwiza kandi ukomeye nyirangiza amasezerano nahise njya muri polisi mpita nigendera muri polisi none reka itemanje ibyamfashije bagufungurira konti muri CSS ntabwo batanze umuntu oya bayikisha hari direct uwo kayasanga yo kamenya koko ukamenya ukuntu ariwe buyakoreshe nibo yashaka yose cyangwa ukayisiga kuri nkabamba yaho ngaho nkavuga none hano haho ndi ni ugushaka ubundi buzima buhoro ajya nkina bikagenda neza kuri ya buhoro ndakeka ko natangiye neza champion kuva kuri match ya mbere natangiye gutsindagira nagendaga nsinda igitego kimwe namaze match nka 8 muri ikipe ya Police Football Club nibwo uyu musore agana mu mwaka 2011 inzozi ze zo gukinira Amavubi yazikabije abigeraho hari tariki ya 9 ukwakira 2011 Cotonou muri Benin nyuma yuko yari yaranditse urwandiko asaba gukinira Amavubi gusa mbere yaho gato yaduciriyemo umukino wa mbere yakinye mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi abyibuka byose neza nkaho byabaye ejo hashize nagombaga gukina match ya Cote d'Ivoire wa mutoza yitwaga wo muri Ghana Celestite ahitavuga ko ngo ya ndaguma nabo mfite uyu ntago muzi neza nyuma y'iyo match batsinze 5 bahita bayiha Coach Eric we ahita amamaga kuri ekipe nasiyonali nanone ese nandika nsaba ubwenegihugu icyo gihe na kocha Eric ni wamfashije cyane nyuma mpita nibaza se bafite abakinnyi babandi numvaga kabisa abakinnyi abataka beza pe habaga Mbokota Labama Olivier Karekezi Baby akazamu nandundi
Saida Bedi. Avuga se aho senza akinaye. Cyano kwibeshya gusa. Avuga ko nakundi. Njyereka nkora kazi kanye bisigaye tuzatuyireba. Nakore imyitozo yanye. Naho nari nizeye ko ba mama banshya kwandi 18. Bari bujyane muri Bene. Naho nabanshize. Tugeze muri Bene Coach Eric ari kintu yatubwiye yaratuganije nijoro dufite match mu gitondo ahita avuga ngo rero nje ukuntu ndi bubigenze buri muntu agomba kuryama amaze kumecyo ari bukoreje kuri match no kuvuga ngo abari bubanzemo turabamenya iri joro nje kubavuga aita none yabanje kutubaza se kera twakinaga nabataka yaza akakubwira ngo afite ibitego bitanu onda akavuga afite bibiri nonde ngo afite bingahe nonde tukumva ko dufite ibitego 10 ngo ese boko to afite bingahe itamubwira ngo ndacyanye ndagifite aita baza Olivier nawe yavuga he noneho bageze kuri baby aita vuga ngo kawaida tavuga ha hano se no bambaje yavuga nje sinzi imana niye bize ngo ya reka nugira ubwoba vuga nk'abagenzi bawe ugomba kwihagaraho nawe tureke ko uri tayari mwambiye ya nachunze imana niye bize gusa ninyibonejo nashimiye imana nkuri ngusa ariko nzi ko nubundi ndi bubanze hanze kuvuga ko ningifite se kandi bubanze hanze biba bivuze iki ah ngaguma none abuze ngo okay nje kuvuga ni 11 bari bubanze ngasanga ndi usanga uri muri 10 avuga karabaye abashize hanze njye na Olivier Karekezi kwa ko ni wari captain wanyu avuga he karabaye ngo none nageze zenyu zanyu muzijyana anafatiye uri muntu nageze ngo nimuvuge ko nabashiyemo amarozi oya genda uruke ushaka gusenga asenge eba nyigera mburi nahise muvugisha ndakeka amubwiye ba uziko nabanjemo tamubwiye njye kuryama re turavugane ejo eba nahise ndyama mu gitondo mitambiye ukatwaye kumwe na Iranzi twagombaga kwiyogoshesha Iranzi na ndundi nindu watogoshaga ndende ngabo none yarari kwogosha ni mtamubwira imachi rero ngomba gukina nka Cristiano atanga urakifite se amubwira eba umunsi ndi tayari itabwira Iranzi va twetu gushaka ibitego na gutu gushaka amasante ya reka tubanze ni ngo ariko no eba n'ukibura njewe nawe uyu munsi namubwira eba tugire ngira neza nonombo umunsi urayibona vya maburage gusa twaye tuye maburage kwa kondo uvuga ko ya reka nikure mu stress bana kuri ya tukaba twagiye kuri turangije bya saa 6 tukatujya kuri match nari ndi kumwe na Butera na icyo gihe na tuganira kwa ko bitani wetu waganira cyane mu kigani ndamubwira rero iyi match turi hanze ariko tu eva sinzi ukuntu tuzayirangiza tuyirangije aho turi buryame kwa ko abatipe ko numva ko bose bakina hanze atavuga ngo nuko nyine tuwe tuje guheshishyemo igihugu cyacu avuga kuri tutangiye match minota 5 abanagishizemo ubugiteretse mwumva ko eba bashyase banankuramo bagashyiramo abandi bafite ibindi bongerewe ariko ahubwo nubundi seko nakibonye mitanuza mwumva ko natuje kabisa kwa koko cyari karangiye nuwishireho pressure yaramfashije cyane kina ibi wakinaga kuri muri police muri equipe ya kwa koko wakinaga neza kwa kundi buvuga ko ngo amaze match zinga yadatsinda match imwe izindi yongera kwa icyo gihe twahanganaga na Mige Mige akaba yashyizemo yiriye gitego ahita abaza ngo se musabe byagenze gute ngo yashyizemo imbibiri ngo sha T
ikipe bananje nanye naho ragama magango se byageze gute muri apere ngo bine migise ngo yabane yakibonye ngavuga ha kwa ko twari inshuti turi muri Kiyovu no muri apere no twahoraga tuhangana ngo eba uyu munsi nagwa aba meribite no icyo giye ndacheka ni nge wabaye meribite mege no wari wabaye wakabiri no birangiye kuri atangira ngo uko wakinaga muri police wari ufite ya confiance ko igihe isani isaba buni igitego buri match bishyirana ku equipe nationale uzajya ku bintu byinshi cyane nayo ndanumva ko ikizere ko nyifite nawe minota ya mbere itanu nkaba nakibonye narakinye match nashaka kumva ko batugomboye biwura birangiye kimwe zero ariko atari kimwe kimwe duga komeza imana yase dufasha karangira kimwe zero bikanshimisha nicyo kintu cyambere ngeze nokurya twageze ku biryo bya nijo byarananye kwe byishimo ndamuhamagara mvuga mana yaramfashe nkajya kumva ubugande bashaga igitego kimwe bakiwuze bahita bamagara se n'ibiki wadukoreye kweri udo ibyo tubuze kandi avuga so nago mwamamagaye niba nageze muri equipe nationale mwaratinze mwari kumamagaya kare ngo sinzi ukuntu babitekereje unyuma avuga nuko nyine ariko ibyo byananiye kuri nk'icya kuri reception kuri ndi kureba amamacha andi yabaye kugeza mu masaa sita ngabona handi bari gusohoka barishimye prime karinge kabuna sikaringe bari ariko nje ndi kwibaza se ni nje wese cyangwa ni nje wazenye amanota 3 kambese cyangwa ahubwo oya nago mbiyumva nyuma yaho mitangira kuryama nabyose mu gitondo numba zikindi ndi gusanga gusangire ikigali ibyishimo gusa ngibyo rero ibyo uyu musore mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi mu ntangiriro ze uyu mukino yawukinga arimo asoza amasezerano mu ikipe ya Police Football Club dore ko no kwitwara neza kwe mu ikipe y'igihugu byari bitangiye kumufungurira imiryango ibwo Medi Kagere yasohotse bwa mbere mu Rwanda yerekeza muri Ethiopia ariko agenda adasabye uruhushya akura amakosa Police agarutse yamwangiye kujyayo nubwo amafaranga yari menshi. Okay, police kwanza na muri police nayisiganye amezi 3. Akaza St George ko bashaga ko bama amasezerano. Nagiye n'ubundi nago nagiye abayobozi ba police. Nafuye kugenda kuko nashaga ko nanjye nakwigeza hano kure. Nafuye kugenda kandi mwe twari dufite nyuma y'ibimwe bibiri twari dufite match na Rayon. Mitangenda bakambura amari cyumwe ukizima turi kuganira nabaga muri hotel muri Ethiopia. Turangije kumvikana na mfite umu agent wanjyanye bagomba 10,000 ariko bangiye ikintu kimwe $1 ngo polisi ayeri budusabe arava kwa yonga 1,000 no twageze kuvugisha polisi barabaha 30,000 kubera buri kwezi asigaye amezi 3 bahita babya ngo duashake 50,000 tanumba natamvuga se 50,000 kwa amafaranga menshi bafata anga 50 nje nigende kuko bagomba 10,800 buri kwezi ngavuga ayo nayasubiza n'ubundi ahitavuga ngo urabyumva umeze neza umwaje ndamvuga nta kibazo kuko we abagombaga kumuhemba ni St George kuko yabazanye umukino yarambwiye ngo na eba n'ubwa mbere ugiye hanze amafaranga nyine ariko buta wenyinoza muzambwira ngo ba mbonye amafaranga runaka basi mitanza hano twageze nijoro umunsi hari hasigaye amasaha gusa bafunga isoko twicanye muri biro kandi bari muri lokali dufite match mu gitondo nzi ko n'ubundi byarangiye ngiye kugenda bahita bavuga natwe umukene turamukene natwe turamukene aya mafaranga twayamo nahise mbaba none bahita bambwira ko dufite match ejo genda mu iroka uruhuke kubera ko nanjye nari ngifite ayo masezerano yo mpita nyubahiriza mpita njya mu iroka ari tuba dukina mayi niba byarangiye kimwe
eh bad sinde kimwe mitanyigombora birangira kuri ya kimwe kimwe nyuma yo gukina umukino wa Lyon Sport Kagere ntabwo yacitse intege asoje amasezerano yarahafasha aragenda abifashijwemo na Milutin Micho ariko muraza kubyumva yuko bitasoje neza nabyo niwese haza mudiri yo kujya muri Yanga Yanga boss wao yakiye muri Nyonzima no Nyonzima yakaza mvugisha yamuhaga n'amafaranga yo kunzana ahereze famiye ibihumbi bibiri ibihumbi bitatu nkavuga ariko aya mafaranga nago yatuma n'umuntu ariyo ndi gushaka niyo menshi eba buri gihe muhereze ibihumbi bibiri bidora n'umuntu ufite amafaranga wari umukire cyane Yusuf Manji niba yunguye no atangira ngo tugende kuganira tugiyeyo nagezeyo coach Micho ni wari umutoza w'ekipe nationale ahita yumva ko kongiye muri Yanga sinzi ibibazo bagiranye ariko nabimenye nyuma ahita mpamagara tumaze no kumvikana ndi muri Yanga ngiye no gusinya neza neza ni nani yo zimara bizi impapuro zirahunga twaye tumvikanye ko bazame ibihumbi 50 bakajya bamembe ibihumbi 5 ku kwezi ariko ibihumbi 5 bari bukure ibihumbi 3 babiyongeye kwireka itema imyaka 2 bagiye guhemba 2 ariko bitatu babyo giye kuri kirita bayame yose na rekita kwa amafaranga cyangwa atakuzo ndi ari umushara wanjye mongereyo no ndaho ngandi kubitekereza mvuga ya yarambiye ngo sinyamuye ikipe amafaranga ni sawa na kibazo ayo ngaye ni tuyabona dukore mu kintu gifatika yandi umushara tuziko cyane akibazo kwako bari babo makumi nzu imodoka ibintu byose tavuga he kwa yaravuze ko nzaguye imodoka iyanje Yusuf Manji iyanje se kwa bikazanga mtanumva ko nje atangira ngo sinya fata big kwa kundi je gutangira uri no kureba kuno country meze ko kimicha akaba yahamagaye nubishye ko je muri Yanga ikipe na amafaranga ifite njye kujyana muri Bidvest South Africa mitanumva kandi mutima urahinduza Bidvest ni ikipe nziza ifite amafaranga kubazajya baguhemba 2030 ku kwezi tavuga se noneho kandi ikitema ari nyinshi tavuga se ko bikaze ngo nuko riri ikosa nona nitikerahari akaba yayinyese itike bayanense zina yanyavuga tambaga murabizi kamanze mbitekeza South Africa barangiye ko babanza gukoresha animator nahise mugize ukuri hari deal muri South Africa ahitangira okay nibyanga uzagaruke nkaba najye nziko nubundi nibyanga ndahitangaruka ngiye muri Bidvest ikintu cyambe nagezeyo boss wa ahitangira ngo ndakoze nushaka numbiro izina ryawe ndakoze pe avuga buriya byarangiye abanja imyitozo amayegezi twe imyitozo ndi ukora imyitozo ariko turabataka hafi 10 kandi mwa bataka bakena bataka abi kwa bataka hafi 10 bahise bazana Olivier atavuga n'uyu ngo yakina nayo ku equipe nationale Micho n'undi mu agent bireka Olivier Karekezi muri Bidvest bikaba byafuye babonye umwataka muremure afite ibigane tavuga uyu ni kuri abamesi niwe kabisa akabanguye bakabanyanye muri Black Leopards Black SS ngiye mu bari bafite sinze bari bafite match amekaye bakinaga aho nga nakinye match enye nasinze bitego bitatu harimo iby'umutwe gusa umutoza yitangira ngo ha muri champion twari twarabuze umuntu udusinda aya masantra yo nga eba nzajya igitego cyaye cy'umuntu nzajya nkongera amadolari 1000 navuga uyu ngonda yari abakinyi bose bari abari bazi ko nzasinya mu ikipe birangiye sinzi ukuntu batumvikanye by'amafaranga ne kuya ko bari abagent benshi bakoranaga na Micho n'undi umutoza ngo nago nemerewe kuvugana nabo bamfashe nona
bandeka ngo ariko bigisha niba aba agent wa niwo mu agent wa nago twabaheza amafaranga menshi cyane kandi tuze no guherezwa mu kinyo nago byashoboka nkabona mu agent umwe yaje muri South Africa ngo urabizi abo ni ibigori bazareba tuyigende hari indi deal nyendi guteza amugo murabizi ndeka nigende nsubira Kigali nashaka kumubwira ko ngiye muri Micyongo arashaka kujya muri Yanga ngo ese Yanga ni ikipe uri kujyamo se ngende kumva gusa nungire ngo ikipe ndi gushaka amafaranga avuga avugishije madame atangira narakubwiye ariko umutozo umwihore nashaka nazongera guhamaga kuri ekipe nationale ariko wabonye ubuzima bwa ariyo nukora neza bonye bazaguhamaga avuga umuvu ko niyambiye ngano wambe nanze gukurikira ibyo yambiye binkozeho bayitangira ngo ariko tunize bashaka test medical avuga sha test medical ndi muzima rwose nta kibazo itike mvuye muri South Africa Tunisia Tunisia dukiyeho ngezeyo bakora test medical umunsi wa mbere banywe amaraso bagapima umutima sinzi ibintu byinshi cyane umunsi wa kabiri nkavuga second batari kongera ikintu se bambwiye nyine ndi gutekereza gusa amafaranga nkabona banjyanye mu bindi bitaro ngurega dufite ibitaro bibiri hano ni havarize extra zimwe na ziriye bitusinyana amasezera bira musagwa bitaro bizana bivuga ngo eh meze neza na nakabazo kamwe kibazo gusa ufite hari nuza ubura mu mubiri tuzakongera ama vitamine menshi kuri iyo tuntu zajunywa buri munsi kuri ya bahita babingira biri na ibindi muri sa bazanya amasezerano tabangira amafaranga ari he ngo amafaranga aho ngaho bari bangiye $100,000 muri Tunisia muri zari zisi avuga $100,000 muyashira hanga nonse nya amasezerano ngo nta kibazo urabona umunsi ni vendredi nago dukora kandi ufite machi gucumwe watu babariye ugasinya amasezerano kwa mbere uzabona amafaranga yawe nkabya navuga ya ngo basi niba wanze basi bagusubize wanyu mu rugo navuga nta kibazo rwose kwako nayo mfite icyizere ko ndi bugende muri Yanga amafaranga arahari yavuga nta kibazo mita ndyama nije wanze ko ndi butaye micyambwiye nkabwiye koke wapi umutima wanje wanze wanze kabisa ndavuga ngo nacyo unizere kabisa amafaranga arahari ndamubwiye oya ngo ke basi bajya guhitika yawe uhituza mu navuga nta kibazo mu gitondo bahitabaza ngo ariko wasinya ko cyahita mama gahitamo avuga se ni umutoza niba ari kuvuga ko mwize nta kibazo ndeka neme ngabana yasinya papa tukatwa kinye match ku cyumwe nabanje nkanarangiza nzi kwambe icyo nabaraga kwambe kwambe ngabaza se ko mutari kunuma kuri bank ngo tegeza ngo barashyiraho umunsi ukabacya nundi munsi nundi ukwezi umushaho wazaga na prime evan prime yabage hari amayero 500 cyangwa bishimye cya amayero 800 kuri ariko njye navugaga icyo gihe kwako namaze gusinya kontra ngakina iyo match nitanza gufata umubwira yaba ngomba tugomba kujyana none ndashaka ubuzima ndi munawe kuburi munawe ngaho tunize twese VIP eba mwanya mwiza business class avuga ko ibingi nta kintu bingiye nje nshaka amafaranga none tugeze umushara wazaga pe utambwiye urabizi ibintu byanga muri Tunisia birahenduse cyane amadinari abiri ubwo yasinze ibintu bingana guta amazi amata ibintu byinshi cyane avuga kandi njewe n'umuhungu wacu nawe nawundi eba amafaranga kwaje tutatubika ugasanga ukwezi harimo na prime
harimo na prime tukoresheje nk'amayero ijana yonyine naye mbaga ibihumbi bitanu aho gashya tuyabike kabisa tukiyabika kuya tukayabika bigeze aho mpita mvuga urabizi hano ni amafaranga arimo kandi nge nanga ibintu by'ama stress mpita mubwira koki ngo ngiye kubarega ngo y'amafaranga bayaguha ngo ariko barege kandi umuntu ugomba kumfasha niwe kugira ngo turege ikipe nkabona nago ari kubyita mvuga ya none ngatanya kwa kundi wumva ko ah nabyo shaka ukinayo uko shase niba bikiye mu cyane imyitozo ugiye utagiye kuriya ushaka kugenda pe none tambagiye murabizi ndashaka guta mwameje tike azo kuno mambi na tike dufite urumaze kwakira iki cyane amezi atandatu na tike dufite ushaka tike mutandeba turi batatu tikenda igura tu mafana tu yafite navuga nanje icyo mfite mu hani cyanje nago nagisiga ashya kunoza eba nibashaka banyishuza ariko ngomba kubijyana byose mitavuga ndataha tu mitanitaye ugaruka mu Rwanda ngaruka mu Rwanda ngeze mu Rwanda abenshi babimenye ko kwako ngiye nyuma okay hari umwe mu bayobozi b'ikipe bangiye koko amafaranga bayaye mu abagenti bangamenya koko coach Micho yarayajyanye ariko ntiyabyinge aha kwako batubwiye ko bangiraga vugisha umu agent wawe nje nziko niwe ugomba kubaganiza nje ngomba kubaganiza uvuze ku agent ari barabishyuza amafaranga naziko bayabonye cyane ni Radio 10 na TV 10 turi mu kiganiro cy'imikino twasuye Medi Kagere iwe mu rugo niyagera niyo nahise nza muri police ahagiye ndi businya meza ya atatu nsozo mwaka na sinya amasezerano meza atatu ndangije bagashaka ko nongeye amasezerano icyo gihe simba ni wagombaga kuza mu ikipe nagombaga kongera amasezerano wari wabyemeye tumvikane neza kuko ko navuganaga na uriya noza IGP Gasana aitangira ngo yabana amafaranga turayagwa yose ushaka tumvikane neza bahita bumva mitanuva bazanya ko bahita bambaza se umutoza ameze gutangira n'umutoza mwiza pe ngo ese ko tumvishe mwajyanye bibaze n'icyamubwira twajyanye bibaza ariko n'umutoza mwiza pe aza ikipa zaigeza kure nagiye niba nabigende ngusureba ndategeza yuko menya ko bazanye bamuzanye niba muzana nago ndi businya mu ikipe babyarangi ngo nashaka ari muri Real Madrid Barcelona numve ko ari we mutoza bavuga ko ngo baragushaka nago najya yari muri Kenya atoza ikipe ya Sofapaka akene umwataka itahamagara coach ali naye ndi muri mukura agiye twamara gukweza udahemu meza bi coach itabingira ngo coach aragushaka muri Sofapaka ngo ari amafaranga tamubwira njewe nago najye reka ngumanga reka ndi ayo ngaye niyo nshaka ahitabimubwira ngo yanze ahitamuma kuri telefone mitamukupa ntabwira coach sinavugana nawe ngo none yaje twari muri ekipe nationale turi aho ngaho hafi na Stade Amahoro iyo hotel Sportview mitanumva ko yonje yasinya amasezerano muri police ndabonga shi yaramamagaye inshuro zose ndi kureba numero gusa gakoresheje ni yavuga umuntu wese none uri bumamage numero nazi nago ni uwitawe ndabanze ko ari simbo ngaguma kuri yaje kuri muri noza muri lokali twaye turimo aho nga sports view ngo eko wambabaye tukubaka ikipe ngo niwe captain eba ni kimwe cyose uzajya umbwira nzajya nyikurikiza ubwawe ya ikipe twaye turi kuyica niwe mutoza niwe ugomba kutubwira cyo tugomba gukora ngo ndashaka kutubaka ikipe neza njewe nangu bya bindi bya byarangiye tubyibagiwe kandi yambwiye narakubabariye ariko sinakonya gukorana nawe ndikubwije ukuri ngo ya ndabizi ko umuyobozi ahita azahita anganiza ntavuga sawa reka ndangize
hano ekipe nationale gaonde ekipe nationale ndaitanza tugani icyo giye naye ndi kuganira na Rayon Sport mbirangye Rayon Sport ikaba yayama cyinshije ngavuga cha byarambabaje igipe ariko atazi impamvu anajye muri Rayon Sport muri Rayon Sport ntabwo byaje kumugendekera neza nkuko yabyifuzaga uko kubuzima bwaramugoye ibitegara bibura yewe no kumwihanganira biranga ari nabwo yafashe icyemezo cyo kuva mu Rwanda ajya gushakira handi ngo huko umupira warumaze kumusharirira icyo gihe Meddy Kagere undi nabwo yavuze ko zagaruka gukina imbere mu gihugu ari masoza umupira none ngeze muri Rayon Sport twakinyemo uko twabimeze aho ngaho uziko twahuraga mu buzima wa ndi uziko menye kuba iwawe wenyine wikodeshe none muri Rukari Inyanza umva ya buri cyose nagomba gutega kuza ndebe sheri ahubwo ya ebe sinzi nuko nago byabaye byiza hari nakishagamo kuri ya umva ko ibintu ije ariko sinzi ukuntu byameraga navaga muri Rayon Sport nkajya muri equipe nationale bikaba ibindi none abafana bahita bambaza se ko muri equipe nationale ukina neza hano bikaba byaranze nagiye Karimu urabiza equipe ntago nayimaramo n'umwaka ariko harimo ikibazo icyo gihe mwari mufite equipe ikomeye irimo ba Cedric irimo ba Fuadi irimo ba Karimu bikavugwa ko abakinnyi b'Abarundi bateza umupira Kagere batabanye neza niko byari bimeze ibyo ibi byose barabivugaga n'ubundi na benshi barambwiraga ngo ubundi oyimenye ko abarundi bakundana ntago bagukora izina kandi ari murundi mugenzi we avuga nge se kombana n'umurundi kuko nge nabanaga na Karimu ngamubwira Karimu twaraganiraga ngamubwira Karimu situbana ariko nimenya ko ari umuntu wijijisha umuntu umeze ukuntu nago zabona ko nkuvugisha n'umunsi wari akirimo atambwira ngo ya hano hari ibintu byinshi cyane utamenye ikipe nago yemeye avuga he buriya sinayitinda simbikubwiye se reka nshake indi kipe hanyuma yaho haje umuntu umusungu ahita ambwira ngo yashaka gukina hanze mpitamuye avuga se kube cyabimbaje amubwira hari ikibazo se ngo oke genda uhinduye imyenda uzumvugishe umva ko hari ibintu byo kuganira gusa ngiye mu ngana atindamo kabisa nasanze yanegereje atambwira ngo rero tugende he kuri Mekolini atajya kuri Mekolini hariya baramubaha cyane baramuzi ibintu byinshi cyane atambwira ngo ufate icyo ushaka atambwira nta kintu nshaka kuri ngo oke tugane ndashaka kujyana muri Albania urahaze ambwira wapi niburaye ni ikipe nziza yitwa Tirana ijiye kama telefoni mvugishije umuyobozi waho perezida waho ngo ni umukinnyi mwiza dadada ngo ese ikipe yaguye amafaranga tambagira ngo sinya kontrari nkuko amaze kubitubwira muri Albania naho ntago byose byeraga nka de hari ikibazo gikomeye cy'ivangura ruhu yakinanaga na Selemani Ndikumana n'umuvandimwe wa Emmanuel Okwi yamaze amezi atanu gusa ahitamo gufata inzira yigarukira mu Rwanda kuko byari bimaze kumunanira neza ege match yabaga ikomeye bashyagamo njyewe bakanshyira kuri noza kuri seti bakafata Selemani kuri 11 urake bakamushyira nawe wataka kugira ngo ya kipe irakome nuko yataka none bagashya mu tubabira ege babonaga ka kipe karoroshye cyane kuri bandi twese Selemani wo baramutinya kuko negiye bamuteshaga umute umukinnyi wese yaramukubitaga naye we na brag yagiraga yarabangaga ahita abagira ngo uru runo rubafasha niyo rugize ikipe ka ikabanzize mukumva ko ngo ikipe eba buri gihe amanota atatu ewe na muntu yatinyaga ko twewe areba akavuga se wabwira ye ubwo reka mbihore itanisubira mu Rwanda
Nyuma yo kugaruka mu Rwanda uyu mukinnyi yaje gushimwa n'ikipe ya Gor Mahia kuko atahatsinze cyane. Ubuzima bw'aba bakinnyi ntago babworoshye. Yarahagize baramushima bumvikana n'amafaranga ariko abasinyira bigoranye kuko bashakaga kumwishyura ibice. Ibi nabyo yabitunyuriyemo abwira abanyarwanda uko byamugendekeye bwa mbere ajya mu gihugu cya Kenya. Ngezeyo namaze hafi icyumweru. Narababwiye umunsi wa mbere ngo uhaje ugakoramo imyitozo abana bakaba bakareba ko uhari. Ahubwo ya turangizanye nkore imyitozo menya ko ndi umukinnyi wanyu. Ngo ariko bagenzi bawe bari hano barikora imyitozo bari muri test. Ahubwo ntago naje muri test. Icyo gihe Abuba na Karim no bari baje. Ahubwo nge Karim na Abuba n'abantu batandukanye. Sumva ko Karim, Abuba na Medi. Sumva ko Karim yavuye he muri Rio na Abuba muri Rio. Nge mvuye he. Turatandukanye cyane. Kandi kontra. Nkabwira kontra tujye gukora ntabwo tujye gushyira amazina Abuba, Karim, Medi. Oya. Ni yanyu nige muzanyirukana. Muzirukana nge. No. Tukore ibyanjye tumvikanye na testing wa niba ko mutanze ndeka nisubire ngo rabona bakabigira ibintu birebire umunsi wanyu batamagira murabize mfite amafaranga ya guritike sinjanje ahantu nzi ko ari ku mahanga nibise wa amafaranga yitike mbanyafite ngo rabona ngo na amafaranga dufite avuga ke nimuyabona muzamamaga umunsi nagombaga guta magiye ko ngendagi baje muri hotel bagasanga nabifunze byose ndatashye ndi mu nzu yangiye ngo ya amafaranga bakajya kuyazana na kontra zabo nkareba kontra nkareba ibyo birimo bavuga kenesa reka tubare amafaranga ngo ya bashyiremo 500 oya ndayabara yose kandi indege ninsiga muzaye mugomba kuyishyira nyabaze nkasanga harabura wayandi kandi bangiye ko ngo aruzuye aho gasorera ngo sinzi ukuntu byagenze kadusubire n'abantu umva ko utabazi neza kuko ibyo ngiye barambiye umuntu ahuye nawe waza wa Rusimbi Godfrey yarambiye ngo amafaranga yaba yaguye mbere y'uko sinya konti nuko bayamaye ngo abona ko yuzuye mpita nsinya konti mpita nizi ikipe ya Gor Mahia inzuzi zareze. Umwaka wa mbere 2015 wabaye umwaka mwiza kuri Kagere n'ikipe ya Gor Mahia. Yubaka ubusatirizi bwaryanaga mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba we n'umunyakenya Michael Olunga Ogada. Yari Gor Mahia yatozwaga n'umugabo witwa Frank Natal. Yaje gusoza shampiyona yo muri Kenya idatsinzwe umukino n'umwe. Iki gihe yari mu ikipe yarimo Mackenzie ndetse na Sibomana Bub. Murugo tangira madamu amafaranga aya turebe icyo tuyakoresha nsubiye ku kazi nsubiyeyo none nari maze igihe nari nikoreshaga imyitozo yanjye ntago nakwicara umutoza yambaje sorry tamubwiye nzajya nkora buhoro maci ya mbere ahita ambaza se urabanzamo nkamubwira oya abo bakinaga maci amekaye babanzemo nibyanga none ahita mbafashe ya match ya mbere nije nagiyemo haburi minota ya match yari 2-2 haburi game minota 20 ya kipe yatanye no gudute ya mapoto ndi kuri bana mtaza yatangira ngo nje na tayari ngezemo nakoze assist ebyiri bakamfashe nk'umukinnyi wanoza witwa neza muri match man of the match match ya kabiri nga banashyizemo igitego na uyasa nice niyo nice mbanza match yanjye ya mbere ya kabiri anashyizemo igitego imatch ya gatatu nga anashyizemo bibiri uko mitankomereza none gomaya kuriya mitankora izina ryanjye kuriya ko byagenze Imana yaramfashije uko nkamenyekana ibyo bavugaga ko se umukinnyi wavuye Burayi atari kutwereka se ibyo afite na match amekaye yanze kuzikina nuwahe bahita bemera none bakumva ko nibo bahise bameze izina rya Rwanda Magere sinzi ngo niwe muntu wari ufite imbaraga nyinshi cyane kandi nago yagiraga ubwoba ikintu cyose yagicyagamo akabona insinzi ngo nikomeze
muri iki gihe yitwara neza mu gihugu cya Kenya ntago byagaragenze neza kuri we n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda kubera amakosa yakozwe mu bahaye ibyangombwa Tagi Etekiama bakamwita Dadi Birori. Ibi byatumye abakinnyi benshi bari barahawe ubwenegihugu bw'u Rwanda batemererwa gukomeza gukinira Amavubi. Ikintu washakaga kujyamo nago wakwicuza impamvu niba ari wo wafashe wavuze ngo eva icyo ndagishaka nagari biza kwicuzanya nge nari nzi ko nundi byambaye nagari ngiye kubwanya ariko byatewe nundi muntu nokuvuga kwa kwihangana nkakomeza byahise bituma yuko mbone ibyangombwa birungu. Muri Kenya yaje kugirana ikibazo na Gor Mahia ubwo yari asoje amasezerano. Bashatse kumuha amafaranga make medala byanga ahitamo kwitahira. Yamaze amezi atanu adakina akora imyitozo wenyine i Kigali. Kugeza ubwo ikipe yaje kongera kumwitabaza imaze kubona ko ifite ibibazo mu busatirizi. Maze Meddy Kagere asubira mu gihugu cya Kenya. Ariko nabwo umutoza yasanze w'umunyabrezil ntabwo yigeze amworohera. Bibaye aho FC Leopard yo muri Kenya bari batangiye kumuganiza na Bandari. FC Leopard bari kongera amafaranga na Bandari bari kuvuga nowe turi mu biganiro by'amakipe abiri batangiye kongera bavuga bari buyageze kwa yo nshaka ngo Mike aba yaje ngo ngwino turaguha amafaranga yawe ushaka ya yandi nkaba nasubiye kuri yavuga eh sawa tike indege papa. Ikibazo aho cyavuye kuri Bandari bashaga ko ari njye witegeye aho gyanjewe nitegeye kandi oya nago munshaka rero FC Leopard nayo ngo nitegeye bazansha bavuga nago bibaho nayo mushaka umukinyi mu mushye mwitike y'indegazi ariko Goma yumvishe kuri yango ko ngiye kurangizanya nabo ewa bahise bihuta itike y'indege papa baba nasubiye muri Kenya. Munsi wa mbere dukoze imyitozo njye namaze kuganira n'abayobozi amafaranga bajya kuyavuga ngo ariko umutoza nagwa gushaka yavuze ko ngo abakinnyi nk'abo ngabakaka bavuye muri AC Milan bakagenda bagiye bagarutse mu ikipe muri AC Milan ntago yakoze bya bindi bari bamuziho ahubwo yase ko kaka yavuye yasubiye muri AC Milan agiye kurangiza kariyeri. Nje sene naje kurangiza kariyeri muri Guma yese oya niba nshaka kurangiza kariyeri nitansubira muri ikipe yanjye Police cyangwa indi nakinye mu Rwanda. Yageze uburyo bwose bahita bangira ngo nugiye ikibazo bahita dusinya amasezerano banshyiraho amafaranga yanjye ahita bavuga ngo tube turabigenza uko tubwire umutoza ko gusa muri ori muri test uwo bikore kwakubwiye nibigera aho tugomba gusinyisha niyanga bagusinyisha tugomba kumutinza natwe kubera ko uriya akeneye ITC we na ITC ukeneye none tumutinza kuriya ahita yumva ko ya ITC iraza bafunze isoko tufatiwe ngo adakeneye ITC ahita abyemera kandi twamaze gusinyisha. Aha amariye kongera amasezerano muri ikipe ya Gor Mahia yaje kongera guhura na murumuna we Tuyisenge Jacques bari barabanye mu ikipe ya Police. Bongiye kubaka ubusatirizi bukomeye batwara igikombe cya shampiyona muri 2017 ndetse na 2018. Mu meshi y'umwaka ushize nibwo Meddy Kagere yahinduye ikipe nanone amaze kutumvikana n'abayobozi ba Gor Mahia bamuhaga amafaranga make bakarya bamujyanira inzara bari kuvuga mu rurimi rw'Igiswahili bazi ko atabyumva ariko Meddy Kagere ngo yari yamaze kubabona byose ngo kuko no kugeza ku musozo w'amasezerano byamugaragarizaga yuko batamuha icyubahiro akwiriye. Niko kumvikana n'ikipe y'umuherwe Mohamed Dewji yerekeza mu gihugu cya Tanzania muri Wekundu wa Msimbazi. Njyewe narangije amasezerano muri Gomaya nkongera nk'abakina n'izindi match ebyiri batazi ko narangije amasezerano bari ni ukuvuga niba bari kubimenya ekipe bari kuyihana aya kwa kundi kuvuga ko rekanegeze kugira ngo tuganire nabo kandi mu icyo gihe naganiraga na Simba harimo Yanga harimo na Singida amakipe yo muri Tanzania bagashaka kumenya ko niba hari ikipe inshaka. Ikibazo cya Gomaya ntago baganiza umukinnyi afite andi makipe amushaka
baba bashaka wa mukinyi udafite indi kipe mushaka kugira ngo bamuhe amafaranga make. Nge nabonye n'ubuzima twabaga muri Goma yagiye kugira ngo buno umushahara wawe ni ibibazo buri gihe. Twagombaga kuvuga okay make ntago tubibukine, ntago tubikora imyitozo, baba mudaduhembye ukunguko. Ese mwabigeza niboze kwa rano uri bubona ubuzima bwiza kwecyo tagenda. Nge tuganiriye barambaje kuri kontrangose urashaka amafaranga. Nako. Okay. Ngawe gese murafite se murashaka nsine imyaka ingahe bahita bangira ngo imyaka itatu. Nitambagiye amafaranga nshaka. Ngo ni menshi. Ko niba wasinya kontra umwaka umwe bakagura amafaranga tuvuge usinya umwaka umwe bakagura miliyoni 5. None bashaka kongera amasezerano y'imyaka itatu leta yabwiye ngo turaguha miliyoni 1. Baba gukeneye. Nabonye ko nagasuzugwa n'ubundi kwako bari bazi ko nagiswahili nzi bari batangiye no kuvuga ngo meeting arashaje ngo ibikizi n'ubundi nagiswahili nzi ahita bavuga ko ngo tumwe miliyoni 2 byibura niyanga izo miliyoni 2 aya amafaranga ari gushaka twagura abataka babiri kandi turabafite nabaye muri Goma batazi ko nzi igiswahili kuvije narangije contract kuvije navuye muri Kenya ganjeje nabagana na Jacques cyangwa Karim ni kinyarwanda kandi bari babizi ko nashaka abantu bamenya ko nzi igiswahili baraganira mu giswahili batikagere tumwe byinaza nazangagende kandi iri kubumva kandi icyo gihe nari mfite itike yo kujya muri Kenya muri Tanzania kurangiza na Simba ariko nashaka kumva baramangaye mwumva yo bari kuvuga niyo nahise nigende. Noito bahita bavuga ko kandi ngo nakwepye ekipe se wayikwepori ori libre udafite noza kontra n'ekipe nayo Simba byose murabyibuka ni byavuba hanga yahubatse izina rikomeye cyane Dar es Salaam mu mwaka wa mbere bamwita MK14 ni izina yahawe n'umunyamakuru wogeza umupira kuri Azam TV umaze kuba icyamamare muri aka karere witwa Baraka Mpenja. Haha ni ku mukino rero wabahuje n'ikipe ya Yanga atetemesha Benjamin Mkapa Stadium. Zake anafuatiliwa uwanjani John Rafael Boko nafasi kwa Simba. Cheza uzuri Medi! Terminator Medi Kagere! Wacha hiyo! Medi Kagere anatetema! Medi Kagere anatetema! Sio mimi! Ni mguu! Arakunzwe cyane. Byanatumye bamwongerera amasezerano ejo bundi mu kwezi kwa karindwi. Bamwongera undi mwaka ku mwaka umwe yari asigaranye. I Dar es Salaam, nyuma ya Niyonzima Haruna, wahamaze imyaka 8, ubu hari undi ambasaderi w'u Rwanda. MK14 wanapiga mbili Kifaransa tunakijua, Kiingereza tunakijua, wanapigwa dee, lazima waondoke hapa. Ni Tanzania, sio Kongo wala wapi Mwarabu kakaa. Utashinda ngapi? Mbili, ambayo kwa Kifaransa ni dee, kama unajua dee. Atafunga Kagere Okwi. John Boko anatoa artist. John Boko anatoa artist. Kagere Okwi. Ngoma kambani. Hadi hapa ni uwanja wa Taifa kutoka jijini Dar es Salaam. Watambiaje? Kafungwa lari hapa. Medi benshi bakunda kumugarukaho bavuga kashaje. Yavuye mu Rwanda mu mwaka 2014 abantu bavuga kashaje. Muri Kenya 2018 bamuningaga bavuga ko ashobora kuba shaje. Yewe no muri Tanzania cyane cyane ku bafana ba Yanga, we na bagenzi be John Rafael Boko na Emmanuel Okwi bahoze bakinana bajya babaserereza bavuga ko ari abasaza. Hari n'umugabo wahoze ari minisitiri umwaka ushize muri Tanzania uherutse kuvuga yuko ngo yatangiye gukina kinana na Medi Kagere, kandi uyu nawe ni mukuru bigaragara. Ariko ibi byose ngo Medi Kagere arabikunda cyane. Nzahora nshaje. Nzahora ushaje. Kuriya kandi nyina neza nokuruta aho bavuga ko ari abantu. Ndabikunda cyane igihe bavuze kuri. Hari n'umuntu utageza ku myaka bavuga ngo arashaje, akavuga ngo ibaze n'umwana ari kompira yarawurese akiri umwana. Biba byiza se.
Nikavuge ko ndo umusaza nkora akazi kandi ari abantu bashima akazi nkora. Nta kibazo rwose. Rega abantu babaye kubera kuvuga. Umuntu reka yivugiye kireka utaje mu buzima wanjye ngo uri kunkoraho cyangwa urankubise oya nta kibazo. Wowe nta kibazo ufite. Freedom of speech aremerewe umuntu wese ushaka kuvuga. Njye icyo ikintu cy'ambere nzakazi kanje no gushyamo ubushake. Nibo konda akazi kawe ibintu byose birakoroye. Ariko niba ukumva ko nta kintu ushaka mu kazi kawe wagakunda gute. Birakunaniya n'ubundi. Mu gusoza iki kiganiro twamusabye ko yagira inama abakinnyi bakiri bato bakunda umupira. Yatubwiye ko umupira uvuna, bisaba kwitanga, bisaba kwigomwa byinshi. Ushobora kumara umwaka utabonye umuryango wawe waragiye gushaka umugati. Ati ni ikintu gisaba kugira umutima ukomeye, ariko by'umwihariko no kugira discipline. Uriya Medi Kagere mukereka impamvu yabikomeye ari nko mu rugendo we ndayerekeza mu mahanga, naho ubundi ku isaha isambiri ngaba yamaze kuvugana n'umuryango we yaryamye. Kintu cyame niba bakunda football bizaboroye. Niba umva ko ari kwishimisha ntago byakoroye. Kuko umpira ni ukwita. Hari igihe uba utari kumwe na famiye yawe igihe kinini, ariko uzi icyo uri gushaka. Bagomba gukunda akazi mbere y'uko bakora ibindi bintu. Niba bagakunze n'ibindi biraza bubona. Ni ukuvuga niba ukunze akazi urahita umenya icyo utagomba gukora n'icyo ugomba gukora. Medi yabwiye Radio Disney TV 10 ko adakunda gusohoka. Ibye ngo ni ugorana n'umuryango we, kandi yabonye akaruhuko ashobora no kumara amasaha 15 ku munsi aryamye, andi akayamara aganira n'umuryango anakora imyitozo. Avuga ko yanagije umugisha wo kugira umufasha udakunda ibyo ngibyo byo gusohoka n'ibindi byo gusamara. Njye nkunda kuruhuka cyane cyane, no kuryama umunsi wose mba nibere mburi nkaguma umunsi wose nkaryama nkabyuka nkafata icyayi nkasubira mburi. Njye nkunda kuruhuka cyane, iki cyambere niki kintu nshyira imbere. Na boat hano mu Rwanda nago nzaho iba cyangwa n'ahantu heza kabisa. Nabibayemo ariko niba umaze kubozi ko ufite ikintu ushaka noneho hari umwanya uba urimo, kwa kuno uri mu ikipe uri kwishimisha na mushaya mubonana, ni ukuvuga ngo ukina yuko ushyaze n'ahantu ushaka wagenda. Iwacu Entebbe ni hariya boa noza ziruzuye boati, amapulaje ni menshi. Ariko nigiye mbaye muri Entebbe nirimwe gusa, mfata famiye tukajya kuri pulaje. Ariko niba famiye iri hano njye mbangiye nono na madamu nawe, kwa ko n'umuntu utazi boati uko ni meze. Hari umunsi namubwiye ko twajya muri boati akangira ngo gende uransanga hano. Igihe uzajya ushaka kugenda wo gende unsange hano. Nuko nanjye nahise mbivamo yavuga niba umukunda akubwiye kuriya ntabwo uvuga ko ashaka kugenda muri boati. Ugomba kwisubiramo akavuga ngo ntabwo ari ikintu cyiza. None nahise ndeka boati. Kagere Medi yahuye n'abatoza benshi b'abahanga, ariko ngo hari abatazibagirwa. Avuga yuko hari icyo bamumariye cyane muri kariyeri. Ni benshi navuga ko nka Coach Eric nihura nawe n'uwa mbere yanoje ndi muri ekipe nasiyonali. Ibi yambwiraga n'abatoza benshi cyane ushyiramo Kasa. Hari ibyo yambwiraga kumva ko ari byo Gasabe yakundaga umuntu ukora ahita akubwiye kora cyane ejo zabona ibyiza. Nakumva ni benshi nka Coach Ali afite ukuntu atoza, ukumva ko ari byari gutoza. Ubwo kwa kundi tuna amahirwe afite y'amakipe akomeye, kwa kundi ntiwamenya buri muntu aba afite inzira z'acyamo anyuramo kugira ngo abone ibintu byiza. N'abatoza benshi cyane ari Natal wanoje, ari Coach Goran wanoje muri Police, n'abatoza nahuye nabo kumva ko ari ikintu bakongera muri kariyeri yawe. Timotonya tugana ku musozo n'utundi. Uyo dufite Osemzi nawe ni umutoza wumvika n'abakinnyi bose. Hari imvugo igiba hano hanze ivuga ko abakinnyi bashobora kuba bagura ibitego ngo bakaba babitsinda. Medi Kagere ati nyaboneka niba ari aho muzi babigura nanjye muzandangire. Ati ko kugira ngo uhige ubone igitego biravuna mu mukino.
ese twaruta babandi bakini burayi hari Torres yabuze bitego hafi sezon nzima kandi afite amafaranga menshi ari kubigura kwesha atabiguze ese babigura he niba nange nayo nzi ko babigura nabi niyo kwinaniza nkonkora imyitozo uguma mu rugo ugategeza yuko makiba ukavuga ngo ndashaka ibitego bitanu ibanga n'imyitozo n'imyitozo nakindi ibindi bavuga nakintu bifashe sindumva umuntu ngo yagumye mu rugo nakora imyitozo ngo yaguze ibitego ahita bishyira n'imyitozo nukora imyitozo ngo ujye kuri macyo rero ibintu biri kugera urabo umuswa wa mbere kandi baguseke bagutoye tubivamo birumvikana twaciye ahanini ku buzima bwe n'urugendo muri rusange ariko ni umunyarwanda dore ko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi yabirahiriye imbere y'amategeko y'igihugu cyacu Kagere n'abandi bakinnyi b'ikipe y'igihugu abantu bahora bibaza igihe bazongera gufata amavubi yacu bakayasubiza mu gikombe cya Afurika nk'igiheruka muri aka karere twe twenyine twasigaye mu rugo abona buri iki dore ko no muri Tanzania babarizwa bari babashije kubona kalifikasiyo ese twebwe abona twakora iki kugira ngo tujye mu gikombe cya Afurika niyo cyo mbona kwanze ikintu cyambe tufite abakinnyi benshi bakina hanze byadufashe n'ikindi motivation muri ekipe nationale nicyo kintu cyambe abo bose bakina ubona ko bagiye muri kane bari bafite ya motivation nziza motivation ni ukuvuga iki ibintu byose bikora ku mafaranga n'ubundi ni amafaranga kuko wayi mukinnyi nk'uwa gatatu tuganire vuba wa national team nyuma ya Jihadi Tuyisenge medi muhurira ku kintu cya motivation bisa nkaho muri national team hari football nowadays it's business nagaru kwishimisha niyo mpamvu tuba turi tayari ibyo badutuka byose nziko Evan mfite agafaranga nakibaza ariko umukinnyi akabakinye nayo nagoze ibintu ari gutekereza hari n'igihe avuye hirya akaza hano ariko akabona amafaranga yaenda kandi aho ari ukabona yasubiye yabuze hari mwo hanze abakinnyi bava muri ekipe nasiyonali akajya hari akabura umwanya akaba ari kuri bande none benshi bo muri Afurika uzajya ubireba agera itasubira kuri bande kubera ko uwo yasize yari yafashe umwanya kandi nko hanze ukuntu bahemba bakinnyi na prime wakinnyi iminota ingahe ni bimwe no muri simu niba watangiye macyo kayirangiza hari prime ubona ya prime nyayo bavuze niyo ngiyo none bakagenda bayagabanya wagumya kuri bande wakinnyi iminota itanu kuri niborese e club ngiye ngiye ubona amafaranga ufite mu contract ya equipe nationale na contract dufite nshaka gukina mu match imwe bahita baza none no kuvuga motivation ni ikintu cyambe muri football atayo ngiye tariyo na kintu wabo kandi urukundo rw'ikipe nko example nko muri Nuzi nko muri Tanzania umva ko abahanzi babishyizemo abayobozi bajemo bahe bari gufasha ekipe nationale that's part of motivation nicyo ndi kuvuga ariko niba wumva ko harimo yewe abanyamakuru muhavugiye ekipe nationale akazamo abantu niba abafana babiri cyangwa nta kintu bibafashe ekipe nationale n'utuntu duto tumva ko tutakugeza kwa eko gasanga kandi ari utuntu dukenewe kuri ubu amakuru ava muri Tanzania avuga ko Medi Kagere ari we mukinnyi wa mbere uhembwa amafaranga menshi kurusha abandi bose buri kwezi ikipe ya Simba Sport Club iherutse no kwanga kajya muri Zamalek imutangaho arenga miliyoni icumi y'amafaranga y'u Rwanda Medi Kagere ashima Imana ku byagezeho byose kandi avuga ko ubu nta gitutu cyangwa igihunga afite cy'ejo hazaza kuko yiteganyirije abona ko naramuka asoje umupira ibyo yawukuyemo bizamubera akabando ko mu buzabukuru ikintu cya mbere nishizemo cyane ikintu cya mbere amafaranga kuyashyira mu butaka ikintu cya mbere kubera ko niwumva ko wabisa amafaranga ukagura ibibanza bikaba aho ngaho ari byinshi ariko ukaba uzi ko bifite isanisa wacyubakamo cyangwa ukagurisha ya mafaranga niwo washyizeho miliyoni eshanu ugasanga bari kukigura miliyoni cumi n'eshanu cyangwa makumyabiri kuriya
ikindi nkuko nabikuye mu mupira na nungu mfite business ngo ariko nyinjiza ngo nkore ibingi oya ehuye no mupira nago navuga byinshi ubundi icyo ubonye gusa itumenya koko hari ikintu yakuye muri carrière yafite mu mupira kwa ko mupira ikintu cyambe nakuye mu mupira ni madam na babana niba nari kuzana nago nari kumubona kana kanye nkabona afite migisha yuko igihe cyose dukomeza kuri ya ari ibintu byinshi ngera byose ni umupira n'umupira ibyo utunze birahagije ku buryo uvuga uti nimagira ikibazo n'abantu eba niyo mpamvu ubona ko umuntu agira ahantu nta pressure afite igihe cyose uri kuzamuka ukajya ubona amafaranga ukayonka ugakora ibintu wabuze kwa nkurese na niyo ubona ko abakinnyi bakina neza biruta yuko umukinnyi ufite pressure avuga ngo ejo bazanyirukana ejo bizaba bimeze uko abafite pressure nta n'ikintu yakugeza n'ikipe ntabwo yayikorera neza ntabwo natinda mvugaruka ngo iyo ubonye akanya ukora iki n'ibindi nabibonye uri umuntu wo mu muryango Medi nagushimira ku mwanya wafashe uhagije ukanatwakira iwawe byo ku byumweru kugafata n'umwanya ungana gutya ukaganira n'abanyarwanda ntagari kuganira na Jarix kuganira na Radio Disca TV 10 no kuganira n'abanyarwanda kugira ngo bamenye ubwo buzima bwawe ngira ngo rugire na message ubaha ubwo twe guhari cyitiribuze kugukora no kwifuriza sezon nziza igiye gutangira ariko gira ubutumwa uba uvuga umva ushaka kiguri ku mutima wenda nibyo twaho tutanagarutse abanda ndabukunda cyane kandi n'abanyanda bose ndabakunda mwakoze kubana natwe nge nitwa Jarik imfura yacu ndashimira cyane Ruhumuriza Patrick na Jimmy Adinan bamfashije gufata no gutunganya amashusho komeze mu ryoherwe na gahunda za radio na TV 10.